Natangiye kujya mu biyobyabwenge byaterwaga cyane na gahunda nari ndimo ijyanye no kuba umustari mu bigendanye no muzika, ariko nago icyo ari cyo kintu gisobanura kuba indiscipline. Iyo indiscipline yaje kunkurikirana ku mashuri nigagaho, biza kurangira banyukanye mu kinyarwanda cya kera mu gihe cyacu twabyitaga gutema. Ibiyobyabwenge byaje kwafekta ubuzima bwanjye, nsigara nkunda cyane ibiyobyabwenge. Murakoze. Nitwa Jack Iradukunda, aka Jay Kizo, na amazina yandi. Murakoze. Uwumva Jack aranyumva nk'umunyarwanda, nkaba navukiye mu Rwanda, navukiye i Kigali ahagana mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatatu. Navukiye aho bita i Gikondo, ubu ngubu mu karere ka Kicukiro. Jack rero ni umuntu ubu ngubu urangije amashuri atandatu yisumbuye. Narangije mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu, gusamba narabanje kudindiraho gato, mba narangije mbere ho gato. Wakoze cyane kumbaza iki kibazo. Kudindira byaturutse ku mpamvu nyinshi zitandukanye. Hariho nk'iya mbere, kuri njye ku ruhare rwanjye yabaye indisipurine. Indisipurine, nagize indisipurine mu by'ukuri sinagerageje kwitwara neza, kuko ababyeyi bangeneye bije yo kwiga, ariko njyewe naje kugera aho bije bangeneye ndayangiza, ahubwo njye ukuntu njya ukuntu abantu batungana babikoraga, njya kuyikoresha mu biyobyabwenge. Mu biyobyabwenge niho naje kudindirira, kuko iyo indisipurine yaje kunkurikirana ku mashuri nigagaho, biza kurangira banyukanye mu kinyarwanda cya kera mu gihe cyacu twabyitaga gutema, nanjye baranemye. So ntabwo ababyeyi baje kubyishimira, baretse ko mbanza niga no ku rindi shuri ryo hanze ho gakeya nkagiraho experience. Ni uko nguko naje kudindira, abo twiganye baza gukomeza baransiga. Mu magambo make yarambuye, ababyeyi mu by'ukuri bakoraga uko bashoboye kose, bakama minerivare, bakayima, bakama jean de poche. Nkajya ku ishuri bakambwira ugende kuri banke upeye, numara gupeya wige. Ubwo rero njye ntabwo ariko naje kubyitwaramo, ahubwo naje gutwarwa n'irahano muri icyo gihe. Ubwo urumva ntabwo yari imyitwarire myiza, kuko natangiye kujya mu biyobyabwenge byaterwaga cyane na gahunda nari ndimo ijyanye no kuba umustari mu bigendanye no muzika, ariko nago icyo ari cyo kintu gisobanura kuba indisipurine. Gusa njye byatewe n'uko nari narakurikiye ikigare kibi cyari muri mission yo kunywa ibiyobyabwenge. Iyo indisipurine harimo kunywa ibiyobyabwenge, harimo gukoresha nabi umutungo w'ababyeyi, bampaga ngo njye kwishyura. Numva
mbyukuri nizo disciplines zagiye zingaragaraho muri makenya. Koko ingaruka umuntu wagiye mu biyobyabwenge aba yiteguye gufesinga ingaruka kandi ntabwo aba ari ingaruka nziza cyane, ni ingaruka mbi. Izo ngaruka rero zaje kungeraho ko urumva naradindiye mu gihe abandi twigane bakomeje amashuri yabo barayakurikiranye neza bitwara neza, ariko njyewe nsigara nkanuye ndeba hirya no hino abandi bagiye ku ishuri njyewe ndi mu buzima bwo hanze. Iyo ni ingaruka ya mbere. Ingaruka ya kabiri, ibiyobyabwenge byaje kwafekta ubuzima bwanjye, nsigara nkunda cyane ibiyobyabwenge cyane kuruta uko njyewe nakwikunze ngo nitekerezeho. Ndumva ari izo ngaruka nibuka zishobora kubanziriza izindi zanjeho. Koze cyane. Mbanje gushimira leta yacu ifite akazi gakomeye kandi keza cyane ko guhashya ibyo biyobyabwenge cyane cyane ku rubyiruko n'abandi bakuru baba bafikisha urwo rubyiruko kujya mu biyobyabwenge. Okay, ku bw'ingamba leta yafashe rero harimo gufunga babikoresha. Mu by'ukuri nagize amahirwe, ntabwo nigeze mbicuruza cyangwa se ngo bisakaze, ariko hari igihe kimwe nanjye kigeze kumbaho bansanga mu gikundi cy'abakoreshaga ibiyobyabwenge baratujyana, batujyanye aho sinzi uko izina ryaho bahita Kicukiro Transit Center arabakunda kwita kwa Kabuga. Yes, gusa ntabwo namaze igihe kinini kuko muri njyewe bamaze kunshya muri icyo kigo natangiye kwitekerezaho, nangira gutekereza njyewe wa kera, uwo nari ndiwe kera, nyumvira ababyeyi, nyubaha ababyeyi, nyubaha sosiyete buri muntu wese, mbo nangira kugenda mfata ingamba nshya zo kugira ngo nanjye ndebe ko nagaruka nkaba umuntu wa kera uwo nari ndiwe. Naje gusanga cyane nari naratandukiriye aho muri icyo kigo ngororamuco, naje kumaramo igihe kingana n'ibyumweru bitatu, ngira amahirwe bangirira imbabazi barandekura. Kuva icyo gihe ndi muri iyo Kicukiro Transit Center iyo kwa Kabuga, naricaye ko nitekereza usanga ko inzira naciyeho atari inzira y'ukuri, mpitamo kureka ibiyobyabwenge. Mu by'ukuri sinavuga ko ari njyewe ku ruhande rwanjye gusa, kuko n'Imana yaramfashije ko mu by'ukuri natangiye kwegera Imana cyane nkayisenga kenshi. Inshuti zangiraga inama, abo twari inshuti kuva kera, ababyeyi n'abandi muri rusange, urumva naje gukurikiza inama nza kwikosora. Industry ya music nayigiyemo kenshi, nakunze kuyijyamo nyiri muri Troncome. Icyo gihe industry yo mu Rwanda yarimo igenda ibamo revolution, nayigiyemo ntabwo nabashije gukora ingoma nyinshi nzishyira ahagaragara, gusa niyo yari purpose yanjye nifuza kuzaba umuhanzi ku rwego mpuzamahanga. Mu by'ukuri rero nagiye kure, ntago nigeze mbishyira ku ruhande kuko mfite gahunda yo gukora ubwo buhanzi, ariko nkakomerezaho n'indi mishinga ijyanye n'uruganda rw'umuziki, uruganda rurimo urubyiruko, ku nyungu z'urubyiruko muri rusange, harimo umuziki, harimo amafilme, harimo n'ubwanditsi. Nibagiwe ku
introduzo gatoya mu byukuri nizi bigendanye na literature in English français na kinyarwanda kuri rero ibigendanye n'ubuvanganzo harimo ibyo byose harimo ubuhanzi harimo gukina imikino amakinamico n'ibindi bitandukanye naje kwisanga ari domaine yanjye ntabwo nabivuyemo iby'ubuhanzi gusa mbifatanya n'ibindi bikorwa bisanzwe birimo ibyo navuze amafilme kwandika ubwanditsi ndandika amafilme nkandika indirimbo imirongo nkayishyira hariya n'ibindi bitandukanye bifite inyungu urubyiruko urakoze cyane inshuti nagize muri Trancome mu by'ukuri ntago twaje kwangana nakomerejeho mu gihe navaga mu ishuri naje kunguka izindi nshuti ubwo izi zo muri Trancome twabaye nk'aho twibajyanaho gatoya ariko tukajya duhura tukaganira byaba ngombwa ko dukonsume drugs tukaza konsumenga ariko mu by'ukuri ntago arizo nshuti navuga ko nakomezanyije nazo izo nshuti ntago duhura cyane ahubwo yenda nakomozaho ku nshuti twari dusigaranye tujyana muri izo gahunda benshi baje gutungurwa no kumva umwanzuro nafashe wo kureka ibiyobyabwenge nimvuga ibiyobyabwenge cyane nimwumve byinshi ko njye ntabwo nakoreshaga byinshi cyane nakoreshaga ibiyobyabwenge bamwe bakwinda kwita marijuana hari ababyita ganja se n'amasigaretsi ibyo nibyo ariko mu by'ukuri izo nshuti zaje gutungurwa n'uko njye naje kubivamo mu by'ukuri ntago byabuze ko hari abandarikira kubisubiramo ariko mu by'ukuri njyewe bitewe n'aho nzi nshaka kugera bitewe n'icyerekezo vision mfite ntago rwose nabemerera gusubira muri iyo nzira ahubwo cyane mbashishikariza ko nabo baza tugafatikanya tugashyira hamwe tukarwanya ibiyobyabwenge kuko biratwangiriza ejo hazaza n'andi usanga umwana ejo bundi yari kuzavamo minister yari kuzavamo umukinnyi wa filime runaka ariko igihe cyose ugitekereza ukibyuka ushaka kujya mu biyobyabwenge bikwicira gahunda zo gutekereza ku yindi mishinga bigatuma mu by'ukuri usaza imburagihe ugasanga abandi baragusize murakoze murakoze cyane mu by'ukuri njyewe nireferaga ku muhanzi wo mu gihugu cya United States of America uwo muhanzi bamwita Lil Wayne ni umuhanzi kugeza na kuri isaha nkunda mu by'ukuri nubwo yenda ntakitwara nka we se nacyumva numva nshaka kuba Lil Wayne ubungubu njyewe numva ko naba Jay Kizo aka Jack Star mu by'ukuri ariko nireferaga kuri Lil Wayne muri icyo gihe nari ndi mu muzika cyane murakoze mu buzima busanzwe nkunda ikigendanye n'imyidagaduro mu buzima busanzwe nkunda kubana neza n'abantu ya imyidagaduro kubana neza n'abantu kandi kuri buri ruhande rwose umukunzi mu by'ukuri umukunzi mukunzi ntago yabura mukunzi ntago yabura ndetse umukunzi mu buryo bugaragara anyeka urukundo pe anyitaho
kunyitaho inama zose nkeneye ibyo nkeneye byose bigendanye n'urukundo byose ndabibona arabima. Ok, murakoze nkanjye wabikoresheje ibintu byose ni umuntu ubyishyiramo ushobora no kuba utanyweye ibiyobyabwenge ariko ugakoresha uburyo ki wibagirwa ibyakubayeho byose mu by'ukuri ntago ariyo role y'ibiyobyabwenge role y'ibiyobyabwenge ni ukugufata igihe ikintu njye nemeza yuko ibiyobyabwenge bigutesha igihe wakabaye uri gutekereza ibindi ahubwo ibyo ikiyobyabwenge cyo kiba kiri kukubwira ati ndi kubura muri wowe wagerageje ukanyongeramo ko numba nagabanyutse muri njye ikiyobyabwenge ntago kikwibagiza uko birashoboka nk'urugero nk'uko ukoresha Jonas uko ariyo nakoresheje ushobora kuyikoresha ushobora kuko ari byo wishyizemo ushobora kwibagirwa intimba y'akanya gato ariko biba ari by'akanya gatoya nyuma y'iyo cya kiyobyabwenge kirangiye n'ubundi birakomeza. Nakoze ntabwo habayeho imbaraga zanjye gusa yego nashyizemo imbaraga uruhare rwanjye ariko nkwibukije yuko baramfunze mu by'ukuri nagerageza gukora ibyo nshoboye byose nk'ikavaringa nta muntu wawe waramfashe ngo amfungire ngo nanyweye urumogi ntabwo nigeze nducuruza ariko mu by'ukuri ntabwo navuga ko rwaba rwarigeze kunanira cyane nabishatse kuko njyewe nari naryohewe n'ibiyobyabwenge cyane bijyana na mudu muba muri kumwe bigendana n'ikigare bigendana cyane no kwibeshya iyo ugendana n'ikigare wibeshya ko ariyo nzira nziza wakurikiye ariko ntago mu by'ukuri ibiyobyabwenge navuga ngo iyo utabasha muri wowe gutekereza cyeka iyo byageze kuri revu yuko utabasha no kuba witekerezaho njyewe mu by'ukuri ibyo nabitekerezagaho nka kumuza no ku ruhande abagendaga bangiye inama ese wabiretse mu by'ukuri njye ku giti cyanjye narebaga nkabona njye nta kintu binyangiza ariko fizikali mu by'ukuri naje kureba nsanga kuko narangiritse nsanga amavuta byonyine ntagakimfata nsanga ibyo ndiye sinzi ahantu biciye izo nizo naje kubona ari effect noneho bima kuva ku izima mva ku izima ndatekereza cyane ubwo rero umuntu wishyizemo ngo biragoye cyane ngo kubireka ngo sinzi ngo biragora ntabwo bigora just wiha umwanya ugatekereza ukitekerezaho mara kwitekereza by'ukuri njyewe ibyo narabitekerezaga nkavuga atari ko ndabona nta kintu cyatuma mva mu nshuti zanjye ariko bitewe na leta ifite mu nshingano zayo guhashya izo gahunda zo gukoresha ibiyobyabwenge nkomeje kuyishimira mu by'ukuri bagenda bakusanya abakoresha ibiyobyabwenge mu rugero hariya GTC nabaye urugero n'ubugiyemo wasanga bari bafunzwe bazira ibiyobyabwenge iyo ugeze mariya utangira kwibaza impamvu wafunzwe kibaza impamvu ese hari n'inama batugira bakaduhugura watekereza koko kumva nibyo ugasanga ibiyobyabwenge bitesha umwanya bitesha igihe mbo ubwo rero leta yabigize muware kumbika abantu nkabanza ngafata umwanya wo kwitekerezaho neza kuko njye urumva nari nabuze igihe cyo kwitekerezaho niba narabyukaga inshuti yanjye ikaba nkasanga yananze ku muryango ubwo urumva ntago nashoboraga kuyihakanira gutyo ariko ndaho ngaho nabashije gutekereza neza noneho
dufata umwanzuro yuko za nshuti dukoreshanya ibiyobyabwenge ngomba kuzigendera kure ahubwo ngashaka izindi nshuti kibigufashamo nuko ushaka izindi nshuti noneho zidakoresha ibiyobyabwenge izindi nshuti ziri mu zindi gahunda zifite umumaro mu zindi gahunda zifite iterambere ni muri ubwo buryo rero nje nabashije kureka ibiyobyabwenge Justin nanze nago navuze nago nagumye kwizima nje navuye kwizima abantu benshi banga kuva kwizima okay nje kuri rero nje kubihuza ibyo bintu nkuko bifatanya kuko nago umuntu yabeshya mu byukuri leta mu byukuri leta n'abaturage abaturage rero bakorewemo n'Imana mwuka w'Imana abageraho noneho yamara kubageraho bakicara hamwe bakaganira ku buryo ki bagombye gukemura ibibazo bahura nabyo mu hagati yabo muri sosiyete mu byukuri rero muri abo bose harimo ababyeyi mu byukuri rero sinajya kubisona mu bundi buryo bundi burenze ariko leta ni njyewe ni wowe leta ni umuyobozi twahisemo ko tubona bishoboye kutugira inama no kutwereka umurongo tugenderaho mu by'ukuri rero connection irimo hagati aho ngaho nuko Imana ariyo izana ubutumwa kuri abo baturage bamara kumva ubutumwa bakajya gute bakarema amategeko ari buze kubagenga hagati yabo muri abo baturage rero navuze yuko n'ababyeyi baba barimo abashaka kuba ababyeyi banjye bakaba ababyeyi bundi cyangwa bakaba n'ababyeyi biyemeje kuba ababyeyi mu bundi buryo nuko mbyumva mu by'ukuri abadukurikiye abaneza amatwi nagira ngo kuri uyu mwanya mbonye mu by'ukuri nko kuri M9 naragize yo kuba umustari se umuntu w'ikirangirire none nagiye mbabwiye yuko nifuza kuba ikirangirire ariko mu by'ukuri mu buryo nifuza kubamo ikirangire si mu buryo bwo gukoreshamo ibiyobyabwenge kumenyekana nk'ibiyobyabwenge ahubwo nifuza kuba ikirangire muri bamwe bagize urubyiruko ruhuza inama nifuza kuba ikirangire mu bagize mu bumvira amategeko mu bumvira amabwiriza agenga igihugu cyacu nifuza kandi kubikirangirire mu bigendanye na industry y'umuzika by'ukuri hari njyana zitandukanye niyumvamo hakarimo mbo R&B na Afrobeat ndetse n'injyana ya zuke mu byukuri rero hagati aho ngaho mbahishiye byinshi noneho tutajya kure mwitegure ko harimo impinduka njye mbazaniye ko urubyiruko mureke dukanguke twebwe dufite ejo hazaza rero mureke tububake neza n'abadukurikira batoya bazaze basanga hari icyo twagezeho cyane kuko natwe dufite abadukuriye tugenda dukuraho izo mpano zitandukanye mu by'ukuri rero njyewe nakwimenyekanisha muri ubwo buryo munegereze muri izo gahunda zo gukora muziki gukora amafilime gahunda z'ubwanditsi kandi na gahunda zigendanye no gukurikiza amategeko n'amabwiriza agenga igihugu nkaba mbibutsa ko nkomeye cyane ku
ku mahame y'intore. Intore ntago itatira igihango, intore niganya. Mu by'ukuri nanjye rero ndi intore, ibyo byose nkora mbikora ndi intore kandi yatojwe. Okay, muri u Rwanda mu by'ukuri nubwo ataba mu Rwanda ariko nibaza yuko ibihangano bye bikorwa mu Rwanda, bikinirwa mu Rwanda. Uwo muhanzi nta wundi rero bamwita Ngabo Medard aka Meddy, ni muhanzi nkunda. Okay, from Nigeria undi muhanzi bita Wizkid. Murakoze namwe, Nyagasani yabaye izagira. Kora subscribe ku Intumwa TV.